the amendment for the broken heart, gusanwa k'umutima ukomeretse. Nanone ndifuza ko tujya dusoma icyanditswe kiri muri Zaburi 147, Zaburi 147 umurongo wa 3 gusa. Haravuga ngo akiza abafite imitima imenetse, apfuka inguma z'imibabaro yabo. Haleluya. Ndashaka mvugane nawe ku ijambo ryo gukira k'umutima cyangwa gusanwa k'umutima ukomeretse. Gusanwa k'umutima ukomeretse. Muri iki cyanditswe turabonamo umutima ukomeretse, broken heart, umutima ukomeretse. Ahangaha nubwo Bibiliya y'Ikinyarwanda ivuga imenetse, ariko ndashaka gukoresha ijambo gukomereka, kuko cyane cyane ndimo kuvuga ku gukomereka k'umutima. Bibiliya y'Icyongereza iyo nyisomye mbona ari ugukomereka k'umutima, ni nayo mpamvu hakomeza imbere hakavuga ngo he binds up their wounds, ndetse Imana ipfuka inguma zabo. Imana ishimwe cyane. So iki cyanditswe cyane cyane kiravuga ku gukomereka k'umutima, inguma tugira mu buzima bwacu, inguma zo mu mutima, ibikomere byo ku mutima. So ibi bikomere, turareba ibikomere by'umutima, ariko tukareba noneho n'imbabazi nyinshi z'Imana, kuko irakiza. Biratwereka ko hari ibikomere, ariko nanone ijambo ry'Imana rikatwereka yuko hari Imana ikiza ibyo bikomere, hari Imana ipfuka izo nguma. Iyo uruguma barufutse nuko baba barimo kuruvura kugira ngo rukire. So iyi Imana ikiza inguma z'imitima cyangwa igakiza ibikomere byacu, tugomba kumenya yuko tutagomba kubaho dufite ibikomere, kuko turabibona ko Imana ikiza ibikomere byo ku mutima. Ubundi umuntu agizwe n'ibi bice bibiri. Nubwo umuntu ari umwuka, umuntu ni umwuka, ariko agizwe n'ibice bibiri, agizwe n'umubiri akagirwa n'ubugingo. Ubundi umuntu ni umwuka, ariko wa mwuka ugatura mu mubiri kandi ukagira n'ubugingo. Buri gice cyose cy'umubiri rero, ari umubiri cyangwa ari ubugingo bw'umuntu, ibi bice byombi bijya bikomereka. Ibi bice byombi bijya bihura n'ibikomere. Nk'uko imibiri yacu ijya ikomereka, ushobora kugira accident umubiri ugakomereka, niko n'umuntu w'imbere, bwa bugingo bwawe nabwo bukomereka. Umuntu imbere muri we arakomereka, nk'uko umubiri ukomereka n'imbere mu muntu ajya akomereka. Nk'uko umubiri ugira ibikomere, kandi ibikomere by'umubiri murabizi ukuntu bitubabaza. Iyo umuntu afite igikomere ku mubiri kimuraza adasinziriye, kiramubabaza, abura amahoro. Kubera iki? Afite igikomere ku mubiri. Iyo umubiri wakomeretse urababara, ukabura amahoro, ukajya no kuwuvuza, ukajya gushaka abaganga kugira ngo bakuvure, bakaguha imiti, bagakora ibishoboka ibyo ari byo byose, kuko umubiri uba ubabaye. Ariko icyo nshaka kukwereka ni iki? Nuko Imana yacu nanone nk'uko ibikomere byo ku mubiri bibona abaganga bakabivura, niko dufite n'Imana ivura ibikomere by'imbere mu mitima yacu. Kuko umutima wawe ibikomere biwuriho, muganga ashobora kuba adafite umuti wabyo. Ibikomere byo ku mutima muganga nta muti abigirira. Ibikomere byo ku mubiri muganga ashobora kugufasha, akaguha imiti, agakora ibishoboka byose. Ariko ibikomere by'umutima muganga nta muti abigirira. Ariko ntago bimenyesheje ko abantu badakomeretse mu mitima. Ni abantu benshi babaho mu buzima bakaba bafite ibikomere by'umutima. Ibikomere by'umutima rero iyo tutabiretse ngo bikire, bitubuza amahoro.
bikubuza umunezero, bikubuza ibyishimo, birakwafectinga mu buzima, ugasanga ubuzima bw'umuntu bubaye affected. Ubuzima bw'umuntu ntago mbese kubera bya bikomere by'imbere mu mutima utemeye ko bikira, cyangwa utashatse muganga ngo abikize, ari muganga ari we Mana, ugasanga igihe cyose ntago ubuzima bwawe bushobora kugira umunezero, kandi hari ibiri imbere mu mutima wawe, wa mutima wasenyutse, wa mutima washenjaguwe, bya bikomere bitakize. Dukunze kubona ukuntu cyane cyane abasirikare ku rugamba, iyo umusirikare akomerekeye ku rugamba, ako kanya ubona babitaho cyane kugira ngo bya bikomere byabo bishobore gukira, kuko umusirikare wakomeretse aba atagifite akamaro kanini ashobora kumarira, akamaro kanini ashobora gukora kandi yakomeretse. Immediately iyo bari ku rugamba bagakomereka, ako kanya bahuta babatwara, babakura ku rugamba, bakabajyana, bakabasubiza inyuma, bakabashyira muganga kugira ngo muganga ashobore kwita kuri bya bikomere yabikize. Ibyo ni ibikomere by'umubiri mu buryo busanzwe. N'ibikomere byo ku mutima rero, iyo bibuze ububyitaho ako kanya, umuntu arakomeza akavirirana, agakomeza akabura amahoro, agakomeza agacika intege. Ukabona umuntu aragenda ariko imbere yarashize, imbere nta buzima. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo akiza abafite imitima ikomeretse. Imana iri kwitaho, ikita ku mubiri wawe, ariko n'umutima wawe witaho kugira ngo umutima wawe udakomeza kuvirirana. Nkuko iyo umuntu akomeretse ku mubiri ashobora gukomeza avirirana, iyo batagize icyo bamukorera n'amaraso akamushiramo, wa muntu ashobora gupfa. Ibikomere byo ku mutima rero nanone nabyo birica cyane iyo bibuze ububyitaho, iyo bibuze umuti, iyo bibuze umuntu ugufasha, iyo bibuze ijambo ry'Imana ryomora ngo Imana iguhumurize igufashe. Bya bikomere by'umutima bishobora kugutwara, ugasanga wapfuye, ugasanga ntukiriho. Reka turebe ni ibiki bikomeretsa imitima y'abantu. Hari ibintu byinshi cyane bitandukanye bikomeretsa imitima yacu. Ibintu byinshi bikomeretsa imitima yacu, akenshi mu bidukomeretsa ni abantu bagenzi bacu. Abantu bagenzi bacu akenshi imibanire, ibyo tubamo cyane cyane nibyo bikomeretsa imitima yacu. Ubwo ndavuga bwa bugingo bwawe bw'imbere. Cyane cyane bikomeretsa umutima ni imibanire yacu n'abantu. Urugero, umugore watawe gatabwa n'umugabo we, kandi wigeze gukundwa. Ngo mwarashakanye, mwarakundanye, yaragukunze, nawe waramukunze, yakweretse urukundo, yarangiza akaguta. Mwarakundanye, yarigeze kukwereka urukundo, akaguta, ukabura rwa rukundo rwiza, akagusuzugura, akakureka ko ntacyo uri cyo. Rwa rukundo yakwerekaga rukarangira. Icyo ni igikomere abenshi mufite mu mitima yanyu. Icyo ni igikomere cya kindi kiza kigakomeretsa umutima imbere. Kubura rwa rukundo wari ufite mbere. Aho umugabo akunegiretinga, akagutaho. Icyo ni igikomere gikomeretsa umutima. Ntabwo ari igikomere gishobora kuba kigaragara ku mubiri. Urabyumva? Niyo mpamvu ndimo kuvuga ku bikomere by'imbere mu mutima. Umutima urakomereka, umutima w'imbere urakomereka. Ntabwo mvuga umutima w'inyama, ndavuga umutima muntu wa wundi w'imbere.
ujya ukomereka. So uwo mugore rero nk'uwo nguwo aba afite igikomere muri we. Inyuma ku mubiri ashobora gukaraba, akisiga utuvuta, akajya muri salo, agasokoza imisatsi ye. Uwumubonye yenda anitwara mu modoka akavuga ati yo uriya mugore ameze neza, ariko imbere mu mutima avirirana, imbere mu mutima yarakomeretse. Niba babandi bashaka no gutwara imodoka ngo pa ukabona imodoka akunze indi modoka atazi yari, kuko umutima urababaye, umutima urihebye, umutima urarakaye, umutima warakomeretse, umutima uravirirana. Nkuko n'umugabo nawe watawe n'umugore we wamukundaga, umugore akaguta akajya mu bandi bagabo, akakwereka wowe ko utari umugabo. Hari abagabo bafite ibikomere ku mitima yabo batewe n'abagore. Umugore wakunze wumvaga ko ari umugore wawe arangije akakwereka ko wowe utari umugabo, ukaguta umureba nyine abandi bakamutwara. Hari igikomere cyiza kikajya muri uwo mugabo, agatangira kwibaza ariko se njyewe naba ntari umugabo nk'abandi. Kuko ikintu kibi cy'igikomere gikora mu mitima yacu kitwaka identite yacu, mbese gikuraho icyo turi cyo. Hari ukuntu igikomere gituma wumva ko usuzuguritse, igikomere gituma wumva ko udafite agaciro, igikomere cyo mu mutima, kuko uba wahemukiwe. Urundi rugero ni nka inshuti yaretswe n'indi nshuti ngenzi yayo, yari inshuti yawe mwakundanaga, mwari mukundanye cyane, mbese umutima wanyu, imitima yanyu yari yarahindutse umutima umwe. Ibintu bitera igikomere bituruka muri bagenzi bacu, ariko si abahisi n'abagenzi, cyane cyane biva ku bantu bakwegereye. Buri igikomere gikomeretsa umutima w'imbere n'icyo umuntu ukwegereye. Umuntu wakure ntabwo byoroshye kugukomeretsa, umuntu wakure ntabwo byoroshye, umuntu utakunze, umuntu mutaziranye, umuntu ureba umuhisi n'umugenzi ntabwo yagukomeretsa. Ariko umuntu ukomeretsa umutima ugakomereka ni wa wundi ukwegereye cyane, ni wa wundi wari ufitemo ibyiringiro runaka. Ugasanga inshuti wari wiringiye, wiyegamizaga, aho mwumvaga mwarahindutse umuntu umwe, wumva nta n'ikintu cyabatandukanya, warangiza ukabona ya nshuti yakuretse. Ni nk'uko ubona Dawidi n'umugabo witwaga Ahisofeli. Dawidi yari afite umujyanama we witwaga Ahisofeli. Ahisofeli uyu nguyu yari umujyanama wa Dawidi nk'umwami. Hanyuma Dawidi umuhungu we Abusalomu amaze kumuhemukira, agiye inyuma akamukorera kudeta, agahindura abantu bose. Na Ahisofeli wo Dawidi yizeraga cyane ajya ku ruhande rw'abanzi ba Dawidi. Icyo cyari igikomere gikomeye mu mutima wa Dawidi, kuko yatekerezaga uburyo Ahisofeli umujyanama we mwiza cyane, inshuti ye y'amagara, ishobora guhindukira igafatanya n'abanzi be. Icyaba ari igikomere, cyari igikomere gikomeye cyane, igikomere mu mutima wa Dawidi. So icyo nshaka kukwereka ni uko iyo uhemukiwe n'umuntu wari ufitemo confidence, iyo uhemukiwe n'umuntu wari ufitemo ibyiringiro, ingaruka za bwa buhemu, ingaruka za wa muntu waguhemukiye kandi wari umwiringiye cyane, wari umwiringiye cyane, wari umufitemo confidence, wamukundaga cyane, ingaruka z'ibyo ngibyo ni umutima ukomereka, umutima urakomereka. Umutima rero ujya ukomereka, tugomba kwemera ko umutima ukomereka, imitima igikomereka, ariko Imana ishimwe, kuko Imana ni Imana ikiza imitima ikomeretse.
ni byiza kugira ngo umenye gushaka ubufasha kugira ngo umutima wuzuye igikomere, kuko iyo umutima udakize ni nko kubona uyu mubiri usanzwe, iyo ufite igikomere ntukivure umubiri ukomeza ubabaye. Iyo umubiri wakomeretse ntiwihute ngo ujyane kwa muganga bapfuke cya gikomere, baguha umuti kugira ngo cya gikomere gicire, umubiri wongere ukomere. Ntabwo ushobora kugira amahoro muri wowe, ntabwo ushobora kugira ibitotsi. Cya gikomere kizana ibindi byinshi cyane mu mubiri wawe. Uko niko n'igikomere cyo mu mutima kimeze. Iyo ukomeretse mu mutima wawe, ntushakishe uburyo bwo gukira ngo umutima ukire, uba uri indembe nubwo waba ku mubiri ugaragara neza, kandi uba udafite ubutsinzi ejo hawe hazaza. Ibikomere bigumisha abantu mu bwigunge. Ibikomere by'umutima bituma umuntu adatekereza ko hari andi mahirwe yo kubaho. Ibikomere by'umutima bituma umuntu arya ariko ntase neza, kuko umutima urababaye, umutima ucitse intege, umutima urihebye. Iyo umuntu rero ahemukiwe n'umuntu mugenzi we yakundaga, urugero abana bashobora guhemukira umubyeyi, abana bashobora guhemukira umubyeyi kuko badafite ishimwe, batamushima nk'umubyeyi wabo. Uwo mubyeyi nawe akagira igikomere muri we yatewe n'abana, kuko abana baramuhemukiye, yarabareze, yakoze ibishoboka byose, kuva ari impinja arabarera, agerageza ibishoboka byose, icyo ashoboye gukora cyose yaragikoze, ntiyigeze abata. Ariko abana bamara gukura bagatera umubyeyi wabo umugongo, bongere kumwitaho. Ababyeyi benshi mu buzima bafite ibikomere mu mitima yabo kubera urubyaro, kubera abana babo bibyariye. Ariko kuko umwana atazi gushima umubyeyi, kuko umwana atazi kubaha umubyeyi we, cya gikomere kigakomeza kiri ku mutima w'umubyeyi. Iyo umubyeyi rero atabonye uwumufasha ngo cya gikomere kize ku mutima we, bigira ingaruka mbi ku buzima bw'uyu mubyeyi, kandi bikazagira n'ingaruka mbi ku bana be. Icyangwa ni ababyeyi badafitiye abana babo imbabazi. Usanga umubyeyi yarabyaye ariko ubwana yarabutaye, yarabujugunye. Ntabwo ashobora gutekereza ati uru ni urubyaro rwanjye. Wa mwana nawe agakura afite igikomere cyo ku mutima kubera umubyeyi we utamwitaho, utamutekereza nk'umwana. Ugasanga rero mu buzima bwacu nk'abantu hari ibintu byinshi bituma tugira ibikomere. Cyangwa umuntu guhemukirwa n'inshuti yabikije ibanga, ugasanga ni inshuti yawe wari uyizeye ndetse wamubikije amabanga, ararangije ya mabanga yose ayataye hanze, akunaze hanze, agutaye hanze. Ibyo byose biteza ibikomere. Inshuti igahinduka ikaguhinduka uyireba. Icyo ni igikomere cyo ku mutima, ntabwo ari icyo ku mubiri. Iyi si rero tubamo ni isi dukomeretsa buri munsi, ni isi ikomeretsa imitima yacu, kuko abantu bari muri iyi si ntabwo they are not dependable, ni abantu batiringirwa. Nk'uko ubona ijuru rihinduka, ikirere kigahinduka, izuba ryavaga mu kanya gato hakaba haje ibicu, hakaba haguye imvura, niko abantu tubana nabo buri munsi, niko bateye. Iyo utagize ubwenge rero ngo ushobore kurinda umutima wawe, ukawexposinga cyangwa ukawushyira ahagaragara, aho buri kimwe cyose kiwukomeretsa, uragenda ubwawe nawe ukarwara. Wa mutima urwaye urwaza n'ubuzima bwawe bwose. Umutima iyo warwaye urwaza umubiri wose. Tugomba kumenya rero ngo
ibi bikomere ahantu bikomoka mbere na mbere h'ingenzi ni mu bana. Disappointments, ugacika intege, ugahemukirwa. Iyo abantu baduhemukiye mu buzima bidutera ibikomere tavuga imbere muri twebwe. Iyo abantu babeshwe, umuntu akakubeshya, cyangwa umuntu akakubeshyera, ibyo byose bitera ibikomere. Nicyo nshaka kubabwira nk'abana b'Imana, mugomba kwirinda gukomeretsa abantu, ariko nawe mu gihe ukomerekejwe menya yuko Imana itifuza yuko ugumana icyo gikomere, menya yuko Imana yifuza kugukiza. Ugomba kwiga kwemerera Imana igakiza igikomere cyo mu mutima wawe. Kubana n'ibikomere biratudindiza, kubana n'ibikomere bituma tutabona umugisha twakabonye, kubana n'ibikomere mu mitima yacu bituma tutareba ubuzima mu buryo twakabaye tuburebamo. Isi tubana ntoya, twumva ko abantu bose ari babi. Hari abantu iyo bamaze gukomereka mu mitima yabo bafite ibikomere, aravuga ati ngewe nta muntu uzongera kwizera. Uwo abonye wese akamureba nk'umuntu uje kumukomeretsa. Hari nk'abakobwa bakomeretse kubera ko abasore bamwe babasezeranyije kubashaka, arangije amuta aho ngaho. Kuva icyo gihe uwo mukobwa agumiraho, avuga ati nta muntu n'umwe nzongera kwizera. Ukaba ugeze ahandi udashaka ko hari n'umusore n'umwe wakuvugisha, kuko uravuga uti uyu nguyu arashaka kunkora nka wa wundi. Ibikomere rero by'umutima ni bibi, kuko birenga wa wundi wagukomerekeje, bikuzura ubuzima bwawe bwose. Ubuzima bwawe bwose bukuzura umwijima. Ariko icyo nshaka kukwereka ni iki? Hari Imana idukiza ibikomere. Ugomba kwemera Imana igakiza buri gikomere cyose kiri mu buzima bwawe, kuko ijambo riravuze ngo akiza abafite imitima ikomeretse. Umutima wawe warakomeretse nawe, mu bintu byose mvuze nawe ufite ibyakomerekeje umutima wawe. Imana irashaka kuguha umugisha, Imana irashaka kugukura mu mibereho y'urimo, Imana irashaka kukubakira ejo hazaza heza. Ariko iyo ukomeje ugakomeza ufite igikomere kivirirana, igikomere kibisi, ntabwo ushobora kwinjira muri ejo heza Imana yaguteguriye, kuko igikomere igihe cyose kikubera imbogamizi. Igikomere kizatuma utisanzura. Igikomere gikunje kwica identite y'abantu. Umuntu wakomeretse mu buzima, umuntu wakomeretse cyane mu buzima, umutima we yarakomeretse cyane, hari ukuntu identite ye ihinduka, mbese hari ukuntu umwimerere we nyawe arahinduka, ubuzima bwe bugahinduka. Wahoraga anezerewe, wakundaga guseka, ugasanga ntagiseka, ugasanga wakundaga abantu ntagikunda abantu, ugasanga wahoraga yishimye ntakishimye. Kubera iki? Ibikomere byo mu mutima iyo bidakize bikwambika iyindi sura. Igikomere wanze gukira kikwambika uwundi mwambaro utari uwawe. Ndagusengera mu izina rya Yesu, kugira ngo kuva uyu munsi wa none Imana yacu dusenga, Ise wa Yesu Kristo ari we Data wa twese uri mu ijuru, umucunguzi w'ubugingo bwacu, yomore umutima wawe, yomore umutima wawe wari ukomeretse. Ubuntu bw'Umwami wacu n'imbabazi ze nyinshi zimanukira ubugingo bwawe muri aka kanya. Umwuka wera kumanukire, yomore igikomere umugabo yaguteye, yomore igikomere umugore yaguteye, yomore igikomere abana bawe baguteye, yomore igikomere urubyaro rwawe rwaguteye. Imana muri aka kanya yomore igikomere cy'inshuti zaguteye. Imana yomore igikomere cy'ababyeyi bawe baguteye, cyo papa wawe yaguteye, cyo mama wawe yaguteye. Imana yomore igikomere cy'uwitwaga fiyansi yaguteye akagutaha aho ngaho. Imana yomore igikomere mu izina rya Yesu Kristo. Imana igiye kubaka bushya ubuzima bwawe, akira ubuzima bushya. Ndatuma ijambo ry'Imana rikiza kandi rikabohora, ribohora ubuzima bwawe buri munsi wa none.
ndacagagura ingoyi za satani iminyururu satani yakubohesheje ndayicagagura muri aka kanya mu izina rya Yesu. Ndatuma ijambo ry'Imana ryomora data wera wo mu ijuru. Ijambo ryaravuze ngo ukiza abafite imitima ikomeretse kandi ugapfuka inguma zabo. Imana ipfuka uruguma rwawe ntiruzongere kugaragara. Uruguma rwawe rw'umutima irupfuke kandi rwomore kuva uyu munsi wa none. Ubu umudendezo ugira amahoro kandi ubone ubutsinzi mu izina rya Yesu. Mwatuyeho umugisha w'Imana n'amahoro y'Uwiteka mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu akugirire neza kandi akwambika imbaraga ze. Shalom. Please like and subscribe to our YouTube videos. A big and special thanks from our hearts to all our partners and friends from all over the world for your continued support towards the work of God. The anointed woman of God, Pastor Jolly, never stops to pray for your joy, happiness, and peace to your families and in your daily lives. Welcome to the Life Changing Power Program.